turakomeza kuba imbere y'Imana mu gusenga dushaka mu maso y'Imana, kuko tuzi ko ari cyo Umwami Yesu yatubwiye yuko ibihe by'iherezo nk'ibi turimo bizaba bikomeye, mu buryo bizagora benshi kugira ngo begere Imana. Rero ntabwo yigeze atubwira, yigeze aduha imiti myinshi, yatubwiye ngo musenge mube maso, hanyuma musenge ubudasiba kugira ngo muhabwe imbaraga, mubone ko muhagarara imbere y'Umwana w'umuntu naza. Amen. Rero ni ibintu by'ingenzi umunsi turebe icyo bayita le douleur de l'enfantement, niya mibabaro ibanziriza ivuka ry'umwana, kuramuko. Kuko ni ijambo bibiri ivuga kuva mu itangiriro kugeza mu Yesu Yohana, ibyo turi bubone. Amen. Mu cyongereza yitwa pains, the pains of childbirth, les douleurs de l'enfantement. Urumva ko ari pain, ni umubabaro. Amen. The pains of childbirth. Iyo dusomye Bibiliya iravuga ku byerekeye iryo jambo kuramukwa k'umugore, cyangwa twabyita ibise. Nuvuga iyo umwana agira avuke habanziriza ibise. Ibise rero ni ibihe by'umubabaro. Nibyo Yesu yavuze ngo iyo umugore yenda kubyara agira umubabaro, ariko iyo amaze kubyara umubabaro usimburwa n'ibyishimo, kuko hari umuntu mushya yaje mu isi. Ariko iryo jambo ryatangiriye mu itangiriro, dukwiye kurimenya impamvu yaryo, kubera yuko ubu hari ibise biriho biraba. Iyo dushaka kuvuga mwabyumvise, tubaye tugende ku mwami ko yavuze Yohana 16:16. Ndizera ko no ku cyumweru twararisomye iri jambo, Yohana 16 twararisomye iri jambo. Yohana 16 umurongo wa 21 kugeza kuri 22. Umugore iyo aramukwa arababara, kuko igihe cye gisohoye. Ariko iyo umwana amaze kuvuka ntaba akibuka kuribwa, kuko anejejwe n'uko umuntu avutse mu isi. Ni nako namwe mubabara none, ariko nzongera kubonana namwe, kandi imitima yanyu izanezerwa, n'umunezero wanyu nta muntu uzawibuka. Nuvuga ngo Yesu aravuga ibyerekeye iby'ubwami bw'Imana, arabigereranya n'ibintu tuzi mu buzima busanzwe. Nuvuga ngo umwana ivuka rye ribanzirizwa n'ibise. Ibise rero umugore abababara. Ibi arabivuga ku byerekeye abigishwa be, yuko agira abasige, yuko bamaze kugira umubabaro, ndetse no mu mateka itorero ryo rizanyura mu bihe by'umubabaro. Ariko igihe azabonana n'abamwizeye, umubabaro wabo uzasimburwa n'umunezero udashira. Ku cyumweru twabyise ibyiringiro by'umukristo. None tugira rero turebe mu buryo bwimbitse iryo jambo ryatangiriye mu itangiriro, icyaha kimaze kwinjira, iby'Imana yabwiye Eva. 16:3. Kandi Uwiteka Imana ibwira uwo mugore iti, kugwiza nzakugwiza cyane umubabaro. Umubabaro wawe ufite inda, uzajya ubyara abana ubabara.
kwifuza kwawe kuzaherera ku mugabo wawe nawe azagutwara. Amen. Amen. Murumva ko hano icyaka imaze kwinjira. Murabizi ko inzoka yashutse Eva ngo arye barye kuri cya giti Imana yabujije kiba hagati ngo bya Eden igiti kimenyekanisha ikibi n'ikiza. Hanyuma umugore afata kuri ya mbuto aha n'umugabo we Adam noneho bagomera Imana. Amagambo y'Imana yavuze yaba kuri Adamu, yaba kuri Eva, yaba kuri Satani ariwe yanzoka, buri magambo afite icyo avuga. Ku mugore yamubwiye iki? Yamubwiye ngo azajya abyara abanje kubabara. Nibyo bita ibise. Mu gifaransa byita les douleurs de l'enfantement. Mu cyongereza twabonye ko ari the pains of child birth, kuvuga kubabara mbere ko abyara. Uva ko mu itangiriro iryo jambo ryarakoreshejwe ryavuye mu kanwa k'Imana, yuko umugore kubera ko yagumeye Imana akemera inzoka ikamushuka akajya gufata kuri cya giti, ku mbuto cya giti kimenyekanisha ikibi n'ikiza kiri mu ngobyi hagati mu ngobyi ya Eden, agaha n'umugabo we bose bagacumura ari ya nzoka yabashutse, yuko Adamu kubwe isi zavumwa kandi umwana w'umuntu azajya arya ari uko yishaku. Niyo mpamvu ubona abantu bahangaye kugira ngo babone ibyo kurya, hanyuma umugore nawe ngo azajya abyara abanje kunyura mubabaro w'ibise n'ibindi yavuze ariya ibyo yavuze mu nyuma. Ariko twebwe muri umurongo turafata kiriya cya mbere, umubabaro ubanziriza ivuka ry'umwana, niyo ita le douleur de l'enfantement, kuko niyo dushaka kuvuga. Amen. Iyo jambo rero ryarakomeje rirakoreshwa kuva mu itangiriro kugeza ibyashyo Yohana. Iyo bavuze iby'ubwami bw'Imana iryo jambo rizamo, ni ukuvuga ngo ubwami bw'Imana muzi definisiyo yabwo. Ubwami bw'Imana, ubwami bw'Imana ni ahantu hose ubushake bw'Imana bwigaragaza bukora. Ubwami bw'Imana ni ahantu Imana ubushake bwayo bwubahwa. Là où s'exprime la volonté de Dieu, aho niho hari ubwami bw'Imana. Iyo ubushake bw'Imana butexprime ahantu, iyo ni ingoma ya Satani. Wajibisi? Ubwami bw'Imana ni ahantu hose ubushake bw'Imana bukorera. Nimba mu buzima bwacu nta bushake bw'Imana bukoramo, nta bwami bw'Imana turimo, nta n'ubwami bw'Imana buturimo, ahubwo ni ingoma ya Satani. Iyo nicyo gisobanuro kiri simple cy'ubwami bw'Imana. Amen. Ese iyi si mubona iri mu bwami bw'Imana? Oya, kuko ibikoreka mu isi ni ukugomera Imana. Ubwo rero nimba atari ubwami bw'Imana buteka muri iyi si, ni ubwami bwa Satani. Rero igitekerezo nyamukuru ni iki? Turi bugende turebaho. Nta na rimwe umugambi w'Imana mu bwami bwayo muri iyi si ushobora kwinjira mu mateka hatabanje kuba itangiriro ryo kuramukwa, hatangiye kuba umubabaro. Nta bushake bw'Imana buvuka muri iyi si bitabanjirijwe na n'ibise. Umugambi w'Imana ukwiye kunyura mu bise. Ibyo ni nyamukuru bwo kumenya. Amen. Kandi bavuze ibise baba bavuga ibibazo, bavuga ingorane, umubabaro. Abantu ubwami bw'Imana buzavukira muri bo batangira kwinjira mu bihe bikomeye, ibihe by'umubabaro.
nkuko umugore nawe yinjiye mu mubabaro mbere yo kubyara. Nani mpamvu uyu munsi nibwo tuza kwibereba isi iri mu itangiriro ryo kuramuka. Bivuga ngo isi nako isi yo iri muri dure de l'enfantement. Nako ari itangiriro ahubwo irimo. Kuko icyenda kuvuka kiri hafi kuvuka. Ariko benshi ntabyo bazi. Kubera ko isi ubu yuzuyemo amarira. Kubera ko isi yuzuye umubabaro. Ku burasirazuba kugira iburengerazuba. Ikusi ni kasikazi. Ahantu hose hariho imibabaro. Reba Ubwongereza bwatwitswe. Igihugu cyananiye ko bakiyobora. Imyigaragambyo yo gusenya yo gutwika kandi ikaba yahereye ku kintu kitari gutuma igihugu cyose cyakumuriro. Ariko se niho honyine dore ibyabaye muri Kenya. Urebye mu mpande zine z'isi, isi iri mu bihe by'ibibazo bikomeye. Rero mu by'ubwami bw'Imana hari icyo bivuga. Nuvuga ngo hariho ibise. Hari mu bwami bw'Imana ikenda kuvuka muri isi. Nuvuga ngo isi imeze nk'umugore ukuriwe ari hafi kubyara. Ibyo rero mukwiye kubimenya. Amen. Ntabwo ari ibintu byasobanurwa gusa mu buryo bw'ubwenge bw'abantu. Ni ibintu byo mu mwuka. Ibi rero biraba ku isi ni by'umwuka. Yego ushobora kubona igihugu itekine igihugu indagurika by'ikirere, imyuzure, ibishitse byo bitingito, tremblement de terre, maseisme, ukabona muri societe abantu barahindutse babi, wowe ukabifata mu buryo bw'ubwenge bwawe nk'umu géopolitologue ashobora kubisobanura mu bwenge bwe rw'imitegekere y'isi kurindagurika. Umusosiyologe ashobora kuvuga ibintu uko babibona. Umupoliticien nawe gutyo, umuekonomiste gutyo. Buri muntu wese bikurikije igice yareremo mu bumenyi ashobora kuinterpreta biraba mu buryo bw'ubwenge bwe. Ariko Bibiliya yo iravuga impamvu yabyo nyayo yuko ubwami bw'Imana, umugambi w'Imana mu bwami bwayo tugeze mu gihe isi Imana yemeye ko ijya kubise kubera yuko yenda ari ikintu ubwami bw'Imana cyenda kuvuka. Nicyo tuza kubona. Wabyumvise ibyo? Amen. Mufate isi nk'umugore ariko kubise. Uko niko dushobora kuinterpreta ibyo biraba ku isi yose mu rwego rwa Bibiliya. Hanyuma turagenda tureba rero icyo Imana yivuga. Ni ukomeza kumva mu isi hari ibibazo. Amen. Wowe umenye ngo isi iri kubi kubise. Kandi ikenda kuvuga kiravuka nta kabuza. Amen. Tureza kubona ni igiki. Kuko ni ibintu bifasha isi yose. Nta gace k'isi wavuga ngo ni karimo. Uvuga ngo babyita Bibiliya yibita les douleurs de l'enfantement. The pains of child birth. Uvuga ngo hariho icyenda kuvuka. N'imbaraga rero za zibise. Ziro zira kora muri isi. Kandi ikintu mukwiye kumenya ni iki? Uko amasaha yo kuvuka k'umwana yegereza niko ibise bikubita vuba byihuta. Bibanza bifite space nini? Abamama murabizi. Amen. Uko isaha yo kuvuka yegereza niko iyo space iba reduit, niho bikubita vuba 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 bikurikirana. Rero isi imaze igihe kirekire iri mu itangiriro ryo kuramukwa. Ariko ubu rero ibise bibaye byinshi byiyongera bikubita vuba kuko ikivuka kiri hafi. Ibi ni mwe kubimenya. Ni metafore Bibiliya ikoresha ariko bimeze. Niyo wabona problemu ziyo gendazi
kimwe kitararangira pa dore covid apene abantu bose isisa na ivuyemo pa hingiye ibintambara ya Ukraine sibyo Ukraine pa urayibona hariya mu bihugu by'urasirazuba rwo hagati pa ibibazo birakomeye Iran numva Uburayi bibazo Afrika nuvuga ngo ni ibise ntago tukiri mu itangiriro ryo kuramuka tugeze kwihe kwerezo kubera kumwanagira avuge uwo mwana yo tuzaza kureba niki mu bwami bw'Imana birumvikana amen aha rero tugiye kubireba muri angle ya Bibiliya tugiye kubireba mu byugwa bwa Bibiliya icyo Bibiliya irusha izo ubwo bwenge bwose nuko yabivuza imyaka 2000 bitarabaho alors que abandi banyabwenge bisi bo babianaliza ariko babibonye sibyo Bibiliya ibivuga bitarabaho n'impamvu yabyo naho bigana nibyo ari byo hanyuma isi nayo ikabianaliza ariko yabibonye none ninde afite ukuri ni Bibiliya kuko yo yabivuze bitarabaho alors que ici ibyiga kuko yamaze kubaho birumvikana amen birashoboka ko wowe ntago waruzi ko ari itangiriro ryo kura nako ntago waruzi ko ari kwariramukwa kumwana yenda kuvuka ariko ibibazo wabibonaga nawe ukayibaza isi yacu wayigana nuko utaruzi gusa ko Bibiliya ibyita kuramukwa les douleurs de l'enfantement the pains of child birth mugisho babyita machungu ya uzazi kabla ya kuzaa yule mama yuko kwenye machungu niko Kiswahili bavuga machungu ya uzazi kabla ya kuzaa. Sasa ulimwengu uko katika machungu ya uzazi n'imbaraga zirenze iz'abantu bashobora gusobanukirwa nizo zero ziranyeganyiza amahanga muri iki gihe amen n'imbaraga zirenze uko abantu bashobora kuzisobanukirwa zarekuwe nizo zero ziranyeganyiza amahanga muri kino gihe ariko abantu bari bakumenya niki kiro kiranyeganyiza ibintu kandi kigamije iki tufate iminota itanu tutekereze ku byo tuzi twebwe tubona twumva mu isi hanyuma tunarebe natwe uko tubihagazemo nk'abantu bitwa ko bamenye Imana. Minota itanu.